Nous attendons que nous allons retourner chez nous. Je crois en Dieu Tout-Puissant et je sais que le problème rwandais un jour va être arrangé. Les forces armées rwandaises n'ont pas perdu la guerre, ils ont perdu une bataille. Ils ont perdu une bataille parce que c'était à ce moment-là momentané. C'était momentané. Ce n'est pas la force qui nous manque. On a décidé d'évacuer et de nous replier et de nous organiser. En attente d'une reprise de cette vie. Tariki ya 30 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'1994. Madame Agatha Kanziga Habyarimana ari kumwe n'abana be ndetse na Dr. Bararengana Seraphim murumuna wa Habyarimana. Bageze muri Zaire ya Mobutu hifashishijwe indege yihariye Private Jet. Yari indege ya Marshal Mobutu. Muri Kongo yagiye muri gahunda zitandukanye ndetse nagirana ibiganiro byihariye na Mobutu n'ubundi byari bijyanye no gukomeza gufasha imitwe y'abajenosideri bashakaga gutera u Rwanda. Rero amaze gukora ibyamugenzaga muri Kongo. Agatha Kanziga ari kumwe na muramu we Bararengana Seraphim. Bakomereje mu Bushinwa aho bari bajyanywe no gukora diri yo kugura intwaro n'ubundi zagombaga kohererezwa ingabo zaho zari za FAR ndetse n'interahamwe mu migambi yabo yo gutegura intambara ku Rwanda. Aha n'ubundi kuri fagitire ya miliyoni 5 z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Agatha Kanziga yatanze icyashara cy'intwaro zari zirimo imbunda za Kalashnikov za AK-47 grenade n'iz'ibisasu bya roketi kugira ngo bizoherezwe muri Congo. Arangije iyi deal, Madame Agatha Kanziga hise ava mu Bushinwa yerekeza muri Gabo kwa Omar Bongo, umunyagitugu nawe wari warahuje na Perezida Habyarimana igihe kirekire kuba umwizerwa w'Abafaransa muri Afurika. Kuba rero aba bombi imitegekere y'ibihugu barayishingiraga ku mitekerereze na politiki z'Abafaransa byatumaga babe inshuti z'akadasohoka. Uyu nawe rero Madame Agatha Kanziga yaragiye kumwaka ubufasha. Madame Agatha Kanziga Habyarimana nyuma yo kugirana ibiganiro na Omar Bongo n'ibyo yaramukeneyeho yahagurutse Libreville ku murwa mukuru wa Gabagaruka Kinshasa kwa Mobutu. Aho yamaze amezi abiri yose akurikirana uko ibikorwa byo gutoza ingabo no gukusanya inkunga y'intambara byarimo bigenda. Umwe mu banyapolitiki w'Umurundi wari warahungiye muri Congo kubera imvururu za politiki zari Burundi muri ibyo bihe ngo rimwe aganira na Agatha Kanziga ngo yamubwiye ko azasubira i Kigali imbere y'uko undi asubira i Bujumbura ngo rwose mu buryo bwera arimo abona ko ashobora kongera gutangiza intambara kandi akongera agashinga ubutegetsi bushingiye ku irondakarere n'irondabwoko mu Rwanda. Nyuma yo kuva i Kinshasa, Agatha Kanziga Habyarimana noneho yerekeje i Nairobi muri Kenya, aho nabwo yakiriwe na Perezida wa Kenya Daniel Arap Moi, nawe yari witeguye kumuha ubufasha bwose bushoboka mu migambi y'umugore w'umupfakazi wa Perezida Habyarimana yari afite. Aha muri Kenya hari ahantu heza ho kugumya kugenzura inkambi z'impunzi zari muri Congo ndetse no muri Tanzania icyarimwe, aharimo hatorezwa igisirikare cyagombaga kugaruka mu Rwanda kwigarurira ubutegetsi. Muri Kenya, Agatha Kanziga yari atuye muri apartement y'agatangaza yakodeshwaga amadolari 1,600,000 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gaciro k'ubunarenga miliyoni n'igice mu mafaranga y'u Rwanda. Iyi apartement Madame Agatha Kanziga Habyarimana yari atuyemo yitwa Gemina Court yo mu gace ka Kilimani. Tariki 22 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1995 ku isaha ya 8:00 z'amanywa mu nzu y'agatangaza ya Madame Agatha Kanziga Habyarimana. Yakoreshereje ibirori yatumiyemo abantu batandukanye nk'uko yajyaga bigenza muri chateau yabaga i Kanombe. N'ubundi abantu yatumiye n'abari bakomeye mu kazo barimo Felicien Kabuga, umuherwe akaba n'umuterankunga mukuru wa Jenoside yakorewe Abatutsi, kandi hatumiye Charles Nzabagerageza uyahoze ayobora prefegitura ya Ruhengeri akaba namubyara wa Perezida Habyarimana. Hatumiye kandi General Auguste Bizimungu wari ukuriye igisirikare cyagombaga gutera u Rwanda, wongeyeho Major Aloyse Ntabakuze n'abandi basirikare bahoze muri FAR. Aba nabo bari bateranijwe no gushaka amafaranga yo gutera inkunga intambara. Aba rero bari hamwe babashije gukusanya agera kuri miliyoni 2 n'igice z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndetse muri ibi birori niho hanafashwe umwanzuro wo gutangira gushyira mu bikorwa ikiswe Operation All Funds. Cyari igikorwa cyo gushakisha amafaranga yo gufasha interahamwe n'abasirikare bahoze muri FAR mu ntambara n'ibitero bihambaye ku Rwanda. Ibi byo gukusanya amafaranga yitirirwa gufasha imfubyi nibwo buryo bwifashishwaga mu nkambi z'impunzi z'Abanyarwanda zo muri Congo, aho batangaga umusanzu wabo wo gufasha mu ntambara babyita gufasha imfubyi. Igitabo bandikagamo batanze uwo musanzu cyitwaga igitabo cy'ubugingo. Rero ibi bikorwa bya Agatha Kanziga ni bimwe mu byihariye ukwabyo byakozwe kugira ngo hagarurwe intambara mu Rwanda. Ibi bikorwa byo nibyo byatumye habaho gushimuta abaturage benshi mu Rwanda bakicwa nabi, ndetse ibikorwa bya Madame Agatha Kanziga Habyarimana mu buryo amateka atazigira yibagirwa byafashije abacengeza mu bikorwa bya kinyamaswa bakoreye Abanyarwanda, kuko hafi ya byose byavuye muri politiki na senariyo zubatswe na Madame Agatha Kanziga Habyarimana n'abandi baheza ngo nibagenzi be. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga.
Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuru da? Reka mbabwire, nti mufite internet, ni musure Insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungura ubumenyi. Nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo makuru meza komeza abagereho. Insinzi TV. Isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Nyuma y'urugamba rwo kubohora u Rwanda ndetse na leta y'ubumwe imaze kujyaho, hatangira urugamba rushya rwo kubaka u Rwanda bundi bushya. Ariko rero bari bamaze guhunga u Rwanda kubera ko bari bamaze gutsemba Abatutsi muri Jenoside, nabo mu mitwe yabo bumvaga ko batsinzwe. Ariko bari baniteguye kongera guhanyanyaza, bakongera kureba uko bakwisubiza ubutegetsi. Abangaba mu kwezi kwa karindwi umwaka w'1994 bari bafite icyizere cyinshi ko bari bagiye kubigiraho mu gihe gitoya, ngo kuko bari bafite abaturage iruhande rwabo. Rero bumvaga ari imigambi ya bitazatinda. Iyi mpamvu rero yatumye u Rwanda rubahinda imyaka yo kuba mu mutekano muke, biturutse ku ntambara z'abacengezi n'indi mitwe itandukanye yari ishingiye kuri iki gitekerezo shingiro cyo kongera kwisubiza ubutegetsi. Hagakomezwa umugambi wa Jenoside wo kwimika politiki zishingiye ku irondabwoko n'irondakarere. Ariko ingabo z'u Rwanda zakoze ibishoboka zihashya aba bantu zibatsinda ubugira kabiri, ndetse binarangira umutekano ugarutse kandi mu buryo burambye. Ariko nanone izi ntambara z'abacengezi n'indi mitwe yari igizwe n'abasize bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ndetse n'abahoze ari ingabo za FAR, ni umugambi wizweho neza ndetse unaterwa inkunga ku kigero kiri hejuru, ku buryo nta na kimwe abantu batakoze ngo bagarure ubutegetsi bw'urwango no gutsemba Abanyarwanda. Ibi byagizwemo uruhare na benshi, ku buryo benshi byabagora no kubyiyumvisha. Ni benshi ariko wongeye kugarukaho uyu munsi ni Agatha Kanziga Habyarimana, umugore w'uwahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana. Ngiye kumugarukaho n'uruhare rwe mu ntambara z'abacengezi zayogoje u Rwanda ndetse zikanatwara ubuzima bwa benshi. Iyi ni Insinzi TV, ubategura iki kiganiro ni Bizimana Christian, naho njye wagitunganyije mu majwi nkaba njye no kukibagezaho nitwa Eric Safari. Mbahaye ikaze. Nanone ngiye kwifashisha igitabo cy'umuhanga, umushakashatsi, umwanditsi akaba n'umwarimu muri kaminuza ya Cambridge, akaba n'impuguke mu mateka y'ibiyaga bigari, ni Bwana Andrew Wallis. Niwe mwanditsi w'ikirangirire kandi wihariye wagaragaje uruhare rwa Madamu Agatha Kanziga Habyarimana mu kurema umutwe wa gisirikare wagize uruhare mu guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Nanjye ngiye kugaruka kuri buri kimwe mu byo yavuze kuri iyi ngingo. Mu kiganiro giheruka twagarutsemo byihariye ku buzima bwa Madamu Agatha Kanziga Habyarimana, twagisoreje ku ngingo y'uburyo nyuma y'aho umugabo we Perezida Juvenal Habyarimana yari amaze gupfira mu gitero cyagabwe ku ndege yamutwaraga Falcon 50, bikaba n'impamvu urwitwazo ku Bahutu b'abaheza nguni yo gushyira umugambi wa Jenoside mu bikorwa. Uyu mugore rero icyo yakoze nyuma yo kubona ko ibyo yahoze yifuza gukora byari bimaze kugerwaho, yahise yerekeza mu Bufaransa asiga u Rwanda mu kintu kibi gishoboka ko amateka y'isi atazigera yibagirwa, aricyo Jenoside yakorewe Abatutsi. Kujya mu Bufaransa kuri we bifashe nk'aho ari umwanya wo kuruhuka ndetse no gushakisha inkunga ishoboka, haba mu buryo bwa politiki ndetse n'amafaranga, mu gufasha ingabo zo mu guhangana n'ingabo za RP Inkotanyi, ndetse no kujya hanze y'u Rwanda yibonagamo kubona urubuga rwiza no gusobanura isi impamvu Jenoside yari irimo ikorwa, kuko yabonaga ko mu Bufaransa ari ahantu yabasha kugenzura itangazamakuru mpuzamahanga ku buryo bumworoheye. Kandi Agatha Kanziga ajya mu Bufaransa yumvaga ko abayahunze akavuyo kari mu Rwanda, nyuma kamaze gushira ibintu bisubiye ku murongo yari kuzagaruka. Ariko iki cyizere cyatumye araza amasinde birangira atagarutse, kubera ko ingabo za FAR ndetse n'interahamwe n'impuzamugambi batsinzwe burundu bagahungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwaga Zaire icyo gihe. Mu guhungira muri Zaire aba bari bamaze gukora Jenoside mu Rwanda, babifashe nko gusubira inyuma ngo noneho basimbuke urukiramende neza, kuko ubwo bari bagiye bafite umugambi wo guhita bategura vuba vuba kongera gutera u Rwanda. Ntibyatinze inkambi zari zarashyizwemo impunzi zase zihinduka inkambi z'imyitozo ya gisirikare, ku bufatanye bw'Ubufaransa bwa Perezida François Mitterrand ndetse na Zaire ya Marshal Mobutu, abahoze ari ingabo za FAR. Interahamwe ndetse n'impuzamugambi bahurijwe hamwe maze bahabwa imyitozo. Uyu mutwe wa gisirikare wari uyobowe na General Major Augustin Bizimungu, n'ubundi wahoze ari umugaba mukuru w'igisirikare cya FAR mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, mbere y'uko we n'igisirikare cye bahabwa isomo ry'intambara bagatsindwa na RP Inkotanyi. Iki gisirikare gishya rero cyari kimaze gushingirwa mu nkambi, nicyo cyari cyiteguye gutangiza urugamba rushya ku Rwanda mu rwego rwo kugarura politiki zishingiye ku rwango n'amacakubiri ndetse no gukomeza umugambi wa Jenoside. Gusa kugira ngo intambara itangizwe kandi nabashe kurwanwa, iyi mitwe y'abacengezi yari ikeneye ubufasha bushoboka bwagombaga kuva imihanda yose. Abari biteguye kubutanga rero n'abari barahoze muri guverinoma ya Habyarimana ndetse na leta y'abatabazi bagombaga gushakisha ubufasha hose mu nshuti zabo bari bafitanye ubushuti bwihariye kugira ngo umugambi wabo ugerweho. Birumvikana ko izo nshuti ari zari zarakoranye nabo igihe bari ku butegetsi mu Rwanda. Uwari ku ruhembe rw'imbere mu gukora ibishoboka byose kugira ngo umutekano w'u Rwanda uhungabanywe icyo gihe n'ubundi yari Madamu Agatha Kanziga Habyarimana. Byose byatangiye mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'1994. Iki gihe hari hashize amezi atandatu avuye mu Rwanda,
bisa naho yaramaze gushira impumu gato y'uburyo yaramaze gutakaza byose yari afite gusa yaratari yakira neza kuko yumvaga yakongeraga kuri yo bwabaga akabyigarurira ariko amazi yararimo amurengana inkombe rero kuri inshuro yaragiye kugerageza amahirwe ye ya nyuma tariki ya 30 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'1994 Madame Agatha Kanziga Habyarimana ari kumwe n'abana be ndetse na Dr. Bararengana Seraphim murumuna wa Habyarimana bageze muri Zaire ya Mobutu hifashishijwe indege yihariye private jet yari indege ya Marshal Mobutu muri Kongo yagiye muri gahunda zitandukanye ndetse nagirana ibiganiro byihariye na Mobutu n'ubundi byari bijyanye no gukomeza gufasha imitwe y'abajenosideri bashakaga gutera u Rwanda rero amaze gukora ibyamugenzaga muri Kongo Agatha Kanziga ari kumwe na muramwe Bararengana Seraphim bakomereje mu Bushinwa aho bari bajyanywe no gukora diri yo kugura intwaro n'ubundi zagombaga kohererezwa ingabo zaho zari za FAR ndetse n'intera hamwe mu migambi yabo yo gutegura intambara ku Rwanda aha n'ubundi kuri fagitire ya miliyoni 5 z'amadolari leta zunze ubumwe za Amerika Agatha Kanziga yatanze icyashara cy'intwaro zari zirimo imbunda za Kalashnikov za AK-47 grenade n'iz'ibisasu bya roketi kugira ngo bizoherezwe muri Congo arangije iyi deal Madame Agatha Kanziga ahise ava mu Bushinwa yerekeza muri Gabo kwa Omar Bongo umunyagitugu nawe wari warahuje na Perezida Habyarimana igihe kirekire kuba umwizerwa w'Abafaransa muri Afurika kuba rero ababumba imitegekere y'ibihugu barayishingiraga ku mitekerereze na politiki z'Abafaransa byatumaga babe inshuti z'akadasohoka uyu nawe rero Madame Agatha Kanziga yaragiye kumwaka ubufasha Madame Agatha Kanziga Habyarimana nyuma yo kugirana ibiganiro na Omar Bongo nibyo yaramukeneyeho yahagurutse Libreville ku murwa mukuru wa Gabagaruka Kinshasa kwa Mobutu aho yamaze amezi abiri yose akurikirana uko ibikorwa byo gutoza ingabo no gukusanya inkunga y'intambara byarimo bigenda umwe mu banyapolitiki w'umurundi wari warahungiye muri Kongo kubera imvururu za politiki zari Burundi muri ibyo bihe ngo rimwe aganira na Agatha Kanziga ngo yamubwiye ko azasubira i Kigali mbere y'uko ndasubira i Bujumbura ngo rwose mu buryo bwera arimo abona ko ashobora kongera gutangiza intambara kandi akongera agashinga ubutegetsi bushingiye ku ironda karere n'ironda bwoko mu Rwanda nyuma yo kuva i Kinshasa Agatha Kanziga Habyarimana noneho yerekeje i Nairobi muri Kenya aho nabwo yakiriwe na perezida wa Kenya Daniel Arap Moi nawe yari witeguye kumuha ubufasha bwose bushoboka mu migambi y'umugore w'umufakazi wa perezida Habyarimana yari afite aha muri Kenya hari ahantu heza ho kugumya kugenzura inkambi z'impunzi zari muri Congo ndetse no muri Tanzania icyarimwe aharimo hatorezwa igisirikare cyagombaga kugaruka mu Rwanda kwigarurira ubutegetsi muri Kenya Agatha Kanziga yari atuye muri apartement y'agatangaza yakodeshwaga amadolari 1600 leta zunze ubumwe za Amerika mu gaciro k'ubunarenga miliyoni n'igice mu mafaranga y'u Rwanda iyi apartement Madame Agatha Kanziga Habyarimana yari atuyemo yitwa Gemina Court yo mu gace ka Kilimani ni kamwe mu duce twari twabaherwe mu mujyi wa Nairobi hafi yaho hari hatuye musaza we zigira nyirazo bakundaga kwita Mensier Zeri aho hafi kandi hari hatuye umuherwe Kabuga Felicien nawe wari umaze guhambirizwa mu Busuwisi nawe yari atuye aho ngaho hari n'abandi benshi cyane bahoze muri leta ya Habyarimana ndetse na leta y'abatabazi kandi benshi muri abo ngabo bari ku rutonde rw'abashakishwaga n'ubutabera mpuzamahanga nk'abajenosideri bizwi aho benshi bari barahinduye amazina n'imyirondoro bakiyita Abanyetiyopiya Abanyasomaliya ndetse n'Abanyasudani Kenya mu buryo bufatika kandi bwuzuye yari yaramaze kuba nk'ijuru ku bajenosideri bari bamaze gutsemba Abatutsi mu Rwanda ariko ubwo nanone ni kamahanga ndetse n'imiryango mpuzamahanga yahise itangira gushyira igitutu kuri Perezida Moi ngo ate muri yombi abo bantu ariko yahisemo kuvunira ibiti mu matwi rero ku rundi ruhande gato wari muri Kenya n'abandi bajenosideri bakomeje gahunda zabo zo gutegura intambara ku Rwanda aha kandi muri Kenya Madame Agatha Kanziga Habyarimana hagenzuriraga n'ibindi bitandukanye ku buryo hamufashaga kuguma kugenzura imikorere ya hafi n'abandi bategetsi batandukanye bo muri Afurika y'Iburengerazuba ivuga igifaransa barimo Paul Biya uyoboraga Cameroon nawe akaba yaracumbikiye abajenosideri benshi barimo Théoneste Bagosora Nsengiyumva Anatole ndetse na Nahimana Ferdinand udasize na Jean Bosco Barayagwiza Madame Agatha Habyarimana biya bikoraga yifashishije umugore witwa Gesperance ya Karwera aho yari nk'intumwa ye mu bihugu by'Iburengerazuba bwa Afurika byarimo Cameroon nyine Senegal Togo Cote d'Ivoire na Gabon aha hose hari amazu y'akataraboneka y'umuryango wa Habyarimana ku buryo Esperance ya Karwera yabaga afite byose bimwemerera gukora ako kazi muri Kenya Agatha Kanziga yakomeje diri z'agatangaza zo gushaka byose bishoboka ngo intambara ku Rwanda itangizwe kuko nk'ubwo tariki ya 4 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1995 bamwe mu banyamakuru b'ikinyamakuru cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cya The New York Times yatangaje ko Perezida Moi yari afitanye za diri z'akataraboneka na Madame Agatha Kanziga Habyarimana mu kumufasha kuko nk'ubwo umunyamakuru yagaragaje ko mu mezi make yari ashize Perezida Moi na Madame Agatha bari baragiranye urugendo berekeza mu Bushinwa ku buryo Nairobi yari yaramaze kuba icyicaro cy'intwaro zahagurukiraga zerekeza mu nkambi muri Congo ahari ingabo zahoze muri FAR ndetse n'interahamwe ariko ibi Moi ntiyabikoraga ku busa kuko yishyurwaga neza kubera izi diri yakoraga kuko ubwo uyu munyamakuru wa The New York Times yatangaje ko Perezida Moi yari yarahawe zahabu na za diyama by'agaciro ntagereranywa
byari bifite agaciro k'ibihumbi 170 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yageraga kuri miliyoni 10 z'amashiringi ya Kenya. Aya mabuye y'agaciro yavanywe muri Kongo mugiraho biciye ku muherwe Felicien Kabuga. Uretse gukorana n'inzego za Kenya, Agathe Kanziga yakomeje kandi kuguma iruhande rw'abaperezida ba Zaire n'Ubufaransa ndetse n'abandi banyapolitiki b'imihanda yose mu isi bari barakoranye n'umugabo we Juvenal Habyarimana mu gihe yari akiri perezida, akaba ku bufasha butandukanye ndetse no kumushyigikira mu bikorwa bye. Umubano wa Madame Agathe Kanziga na Perezida Moi wafashe intera ku buryo ageze hakimukaho yari ari muri Aparutoma ya Gemina Court, akimukira muri Peponi House mu bice by'uburengerazuba bwa Nairobi, aho yari afite buri kimwe cyose. Muri make muri Kenya uyu mugore yari ariho mu buzima buhambaye nk'ubwa hoteli y'inyenyeri eshanu, ku buryo yahakoreraga byose ashatse. Uyu mugore wa Perezida Habyarimana kuba muri Kenya byamuhaye kumenyana n'abandi baherwe barimo Bwana Kenneth Matiba wakoranye na Agathe Kanziga muri za diri nyinshi. I Nairobi ibikorwa byo gukusanya amafaranga azifashishwa mu ntambara yo kugarura ubutegetsi bw'abajenosideri mu Rwanda byarakomeje. Tariki ya 22 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1995 ku isaha ya 8:00 z'amanywa mu nzu y'agatangaza ya Madame Agathe Kanziga Habyarimana yakoreshereje ibirori yatumiyemo abantu batandukanye nk'uko yajyaga bigenza muri Chateau yabaga i Kanombe. N'ubundi abantu yatumiye n'abari bakomeye mu kazo barimo Felicien Kabuga, umuherwe akaba n'umuterankunga mukuru wa Jenoside yakorewe Abatutsi, kandi hatumiye Charles Nzabagerageza uyahoze ayobora Perefegitura ya Ruhengeri akaba namubyara wa Perezida Habyarimana. Hatumiye kandi General Auguste Bizimungu wari ukuriye igisirikare cyagombaga gutera u Rwanda, wongeyeho Major Aloysi Ntabakuze n'abandi basirikare bahoze muri FARC. Aba nabo bari bateranijwe no gushaka amafaranga yo gutera inkunga intambara. Aba rero bari hamwe babashije gukusanya agera kuri miliyoni 2 n'igice z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndetse muri ibi birori niho hanafashwe umwanzuro wo gutangira gushyira mu bikorwa ikiswe Operation All Funds. Cyari igikorwa cyo gushakisha amafaranga yo gufasha intera hamwe n'abasirikare bahoze muri FARC mu ntambara n'ibitero bihambaye ku Rwanda. Ibi byo gukusanya amafaranga yitirirwa gufasha imfubyi nibwo buryo bwifashishwaga mu nkambi z'impunzi z'abanyarwanda zo muri Congo, aho batangaga umusanzu wabo wo gufasha mu ntambara babyita gufasha imfubyi. Igitabo bandikagamo batanze uwo musanzu cyitwaga igitabo cy'ubugingo, aho batangaga amafaranga basezeranwaga ko niho abakongera gufata ubutegetsi bazagarurirwa ibyabo byikubye inshuro nyinshi cyane. Ibi byose ni igitekerezo cyavuye kuri Madame Agathe Kanziga Habyarimana ndetse na bagenzi be mu birori yari yabatumiyemo. Agathe Kanziga yakomeje gukora byinshi kugira ngo agere ku ntego zo kugaba ibitero ku Rwanda. Mu kwezi kwa 12 mu mwaka w'1995 Madame Agathe Kanziga Habyarimana ari kumwe n'umuhungu we muto Jarik Habyarimana berekeje Tripoli ku murwa mukuru wa Libya. Bari bagiye kwaka Colonel Muammar Gaddafi wategekaga Libya gushyigikira intambara yabo bakiri muri Libya. Nyuma y'iminsi ine bahageze Perezida wa Zaire Marshal Mobutu ari kumwe n'umujyanama wa Perezida mushya w'Ubufaransa Jacques Chirac wari ukimara gutorwa, nabo bageze muri Libya mu gukora iyo diri y'agatangaza yo kumvikana na Gaddafi gufasha imitwe y'intera hamwe n'ingabo zahoze muri FARC mu kugarura intambara ku Rwanda. Colonel Gaddafi yabemereye ubufasha ariko nawe agakurirwaho ambarigo cyangwa se ibihano byo kutagura intwaro. Muri icyo gihe byihuse Agathe yahise yohereza muramwe Dr. Bararengana Serafi muri Gabon kwa Omar Bongo yaragiye kumvikana nawe. Aha niho byahise byemezwa ko Gabon yagombaga gufasha mu kwinjiza intwaro muri Afrika ziciye muri Gabon zikajyanwa muri Congo mu nkambi z'impunzi. Aha rero Omar Bongo yemeye gufasha byose muri uyu mugambi ku buryo hari n'abasirikare bahoze muri FARC bahawe na za pasiporo za Gabon zabafashaga kugenda ibihugu bitandukanye muri diri zabo zo gutegura intambara. Ibi byose byakozwe mu nkunga ihamba y'abategetsi batandukanye, kandi nanone bumvaga ko byose byari biteganijwe ko igitero karahabutaka cyakorwa mbere y'uko umwaka w'1995 urangira, ariko igitero nticyabaye kubera ko Agathe Kanziga Habyarimana yakiriye telefoni ya Mobutu imubwira ko General Auguste Bizimungu nta bushobozi yari afite bwo kuyobora intambara uko babyifuzaga. Ariko ibi ntibyabujije kugumya gutegura intambara. Leta ya Kongo yakomeje guha intera hamwe n'ingabo zahoze muri FARC intwaro, aho amakamyo y'igisirikare cya Zaire yazizanaga mu nkambi za Katindo n'ahandi hatandukanye. Kandi mu mwaka w'1996 igisirikare cya Zaire cyakomeje gufasha mu gutoza ingabo zahoze ari za FARC n'intera hamwe, aho mu kwezi kwa kane mu mwaka w'1996 za raporo zitandukanye z'imiryango mpuzamahanga zagaragaje ko ingabo za Zaire zafashaga imitwe yabashaga guhungabanya umutekano w'u Rwanda, aho batozwaga gukoresha imbunda ziremereye mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo. Ibi byose ni ibikorwa Agathe Kanziga Habyarimana yagizemo uruhare kuko imyaka ine ya mbere y'ubuhungiro kuva mu mwaka w'1994 kugeza mu mwaka w'1998 yayimaze iruhande rw'abaperezida b'abanyafurika ba Zaire, Kenya na Gabon mu nzira zo kongera kugarura intambara ku Rwanda. Nk'uko nabibabwiye uyu mugore umwaka wose w'1995 yawumaze muri Kenya, noneho mu mwaka w'1996 asubire kwa Marshal Mobutu kugeza ubwo Mobutu ibye n'ubutegetsi bwe byamuviragamo amazi nk'ibisusa ubwo ingabo zahurijwe muri AFDL ya Laurent Désiré Kabila
zitewe inkunga n'ibihugu bitandukanye byari mu Rwanda, Uganda n'u Burundi. Intambara imaze kumugeraho, Mobutu yahisemo guhagarika ibyo gufasha abajenosideri b'Abanyarwanda n'intambara zabo, atangira kurwana ku butegetsi bwe. Mu gihe gito mbere y'uko Mobutu atangizwaho intambara, Agathe Kanziga Habyarimana akoresheje pasiporo mpimbano, noneho yerekeje muri Gabon ku nshuti y'igihe kirekire Omar Bongo. Aha muri Gabon kandi hari harahungiye n'abandi bajenosideri batandukanye, barimo Aloyizi Ngirabatware, uyeri umukwe w'umuherwe Felicien Kabuga, akaba n'umwe mu baminisitiri bari muri guverinoma y'abatabazi yateguye ikanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe Abatutsi. Agathe Kanziga yabaye muri Gabon hafi imyaka ibiri yose kugeza mu mpera z'umwaka w'1998, ubwo yiboneraga ko rwose imishinga ye yose yo kugarura ubutegetsi bwari bushingiye ku irondabwoko n'irondakarere bitari bigishobotse. Maze rero mu mpera z'umwaka w'1998, mu ishusho y'umugore wihebye utagifite ibyo afata n'ibyo areka warenzwe na byinshi, yahisemo kwisubirira mu Bufaransa, kuko icyizere yavanye mu Bufaransa mu kwezi kwa cyenda mu mwaka w'1994 cyari kimaze kumushirana kiyoyotse cyose. Ubu yari amaze kwemera neza ko amateka n'ibihe bitari ku ruhande rwe, yari yumiwe bitavugwa. Nabwo akoresheje impapuro mpimbano yasubiye kuba mu Bufaransa ajya kubana n'abana be, ndetse anatangira urugendo rwo gushaka ibyangombwa bimwemerera kuba impunzi. Kuva icyo gihe yakomeje gushaka ibyo byangombwa, ariko kugeza n'uyu munsi yose ati kuba ari impunzi yarayibuze burundu, kuko inzego zibishinzwe n'ubundi zagiye zishingira ku ruhare rwe muri jenoside yakorewe Abatutsi, maze zimukurira inzira ku murima ko nta byangombwa byo kuba mu Bufaransa nk'impunzi azigera abona kubera urwo ruhare n'ibindi bitandukanye byanduje izina rye. Rero ibi bikorwa bya Agathe Kanziga ni bimwe mu byihariye ukwabyo byakozwe kugira ngo hagarurwe intambara mu Rwanda. Ibi bikorwa by'indyo byatumye habaho gushimuta abaturage benshi mu Rwanda bakicwa nabi, ndetse ibikorwa bya Madamu Agathe Kanziga Habyarimana mu buryo amateka atazigira yibagirwa byafashije abacengeza mu bikorwa bya kinyamaswa bakoreye Abanyarwanda, kuko hafi ya byose byavuye muri politiki na senari yazubatswe na Madamu Agathe Kanziga Habyarimana n'abandi baheza ngo ni bagenzi be. Uretse n'ibyo intwaro bakoresheje kenshi zaguzwe mu buryo butandukanye burimo n'ubwo nagarutseho hejuru, ku buryo bamwe bagaragaza ko Agathe Kanziga nakwiye kubazwa amaraso y'Abanyarwanda baguye mu bikorwa by'ubunyamaswa bakorewe n'imitwe y'abacengezi yambuye ubuzima benshi, ndetse utibagiwe n'Abanyekongo bamaze imyaka irenga 27 bicwa amanywa n'ijoro, kuko n'uyu munsi imitwe yaturutse mu bitekerezo yashyigikiye kabitera inkunga ndetse akanabishakira intwaro iracyatsemba abantu bazira ubusa, kuko mu isi nta n'umwe utazi umutwe w'iterabwoba wa FDLR. Ariko igitangaje kugeza n'uyu munsi, nta n'umwe uvuga ku ruhare rwa Madamu Agathe Kanziga muri ibi bikorwa, ahubwo bisa naho ibyo yakoze bitanazwe. Nangiye inkuru sinari nyizi kugeza aho nasomye igitabo cy'umugabo w'igitangaza, umushakashatsi w'ikirangirire, akaba impuguke n'umunyamateka ku mateka y'akarere k'ibiyaga bigari, Andrew Wellis, akaba yarabigarutseho mu gitabo cye Stepped in Blood. Nawe niba ushaka byinshi kuri uru rugero rw'uyu mugore wasenye u Rwanda rurimo, agashaka no kurusubiza aho rwavuye anari hanze yarwo, wasoma iki gitabo na cy'amakuru akirimo yihariye ukwacyo rwose kuri iyi ngingo. Ariko nanone sinasoza ntavuze impamvu nyamukuru yatumye Agathe Kanziga n'abagenzi be batagera kuri gahunda zabo, nyamara barazishoyemo byinshi. Ubundi buri gihe amateka n'ibihe byakomeje kugaragaza ko uwagutsinze yagihera anafite imbaraga, kudakinisha na rimwe wongera kumwikorereza. Ariko iri tegeka Agathe n'abandi baheza ngo ni be bo mu kazu bongeye gukinisha kwisukira gusenya u Rwanda, ariko nanone basanze uwabatsinze ntaho yagiye, maze ingabo za RP icyo gihe zongera kwihagararaho zirinda u Rwanda kugeza zishegeshe burundu imitwe y'abacengezi n'abandi bifuzaga kugaruka mu Rwanda gukomeza umugambi wa jenoside. Ibi rero nabyo ni ikintu amateka azagumana, ko impamvu iruta izindi yatumye u Rwanda rudasubiraho rwavuye ari imbaraga karaha ubutaka za RP ndetse na politiki z'agatangaza za RPF inkotanyi, kuko ibi nibyo byashyizwe hamwe bituma u Rwanda rukomeza guhangana n'umutekano muke nk'uwo nguwo, ariko birangira rwivanye imbere y'icyo kizamini gikomeye, noneho mu buryo buhamye rugera ku ntera y'igihugu gitekanye kurusha byinshi muri Afurika. Iyi ngingo rero yibanze ku ruhare rwa Madamu Agathe Kanziga mu bitero by'imitwe itandukanye yagerageje guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Nyisoreje aha ngaha nshimira mwese twabanye muri iki kiganiro. Byose nababwiye muri iki kiganiro nabivanye mu gitabo Stepped in Blood cyanditswe na Andrew Wellis. Uwo bategura iki kiganiro nabagejejeho ni Bizimana Christian, naho njye wakibagejejeho mu majwi nitwa Rick Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Kuva tariki ya 15 z'ukwezi kwa 7 1994, abaturage benshi mu nkubiri ya leta y'abatabazi batangiye gonga ku bwinshi bambuka umupaka w'u Rwanda berekeza mu gihugu cya Congo. Kuva kuri iyi tariki nibwo umujyi wa Ruhengeri ufashwe n'ingabo za RP inkotanyi, ndetse nyuma y'iminsi ibiri tariki ya 17 z'ukwezi kwa 7 1994 umujyi wa Gisenyi nawo ufatwa n'inkotanyi. Guverinoma y'abatabazi ubwayo yarahunze ihungira mu cyahoze ari Zaire, irangajwe imbere na Perezida Theodore Sindikubwabo. Izi mpunzi zikira mu cyahoze ari Zaire, guverinoma y'abatabazi yagumye kuyobora ndetse n'igisirikare kiguma uko cyari kimeze, bakomeza guhabwa imyitozo bitegura kwisuganya bagagaruka gutera u Rwanda. Ibikorwa byose byakorewe muri Congo ku bufasha bw'Abafaransa na leta ya Mobutu.
nibyo byavuyemo ingaruka z'abacengezi bagarutse guhungabanya umutekano w'u Rwanda nyuma ya genocide, ndetse kandi ibikorwa byanabaye isoko yo gupfobya genocide yakorewe abatutsi no kuyihakana. Nyuma y'ibyo byose cyo tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ni uburyo inzego z'ubutegetsi n'igisirikari byari biteye mu nkambi zo muri Congo, ndetse turanavuga no ku mazina y'abari abayobozi b'izo nzego. Nk'ibisanzwe iki ni ikiganiro ibyahishwe ukurikira ku Ntsinzi TV. Wakiguteguriye ni Prudence Nsengumukiza afatanije na Bizimana Christian. Leta y'abatabazi, ingabo zaho zari za FAR, Interahamwe, impuzamugambi ndetse n'abandi batandukanye bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi bahunze bagana muri Congo, batwaye abaturage basaga miliyoni ebyiri, babwira ko bari kwicwa n'inkotanyi berekeje mu nkambi zitandukanye Goma, Bukavu n'ahandi. Ako kanya mu Butu Seseko warushyigikiye guverinoma y'abatabazi yahise yemerera ko izo mpunzi zarimo abaturage n'abasirikari ndetse n'interahamwe z'impuzamigambi zihabwa ubuhungiro ndetse nazakira yazakira n'ibyo zari zifite zose birimo intwaro n'imitungo myinshi bari bahunganye. Abantu batandukanye banenga iki cyemezo cyo kwakira impunzi zigashyirwa hamwe n'abasirikari bari bafite intwaro. Iki cyemezo cyo kwemera abasirikari kujyana imbunda zabo mu nkambi kibajijweho na benshi, ku buryo Honore Nganda wari umujyanama mu Mobutu mu by'ububanyi n'amahanga akaba yarigeze no kuba minisitiri w'ingabo ndetse n'umuyobozi w'inzego z'ubutasi za Mobutu nawe byamutangaje bitavugwa kubona abasivili bavangwa n'abasirikari, ariko ibi ntabwo byakozwe mu kwibeshya. Icyo Mobutu yifuzaga no guhorera inshuti ye magara Juvenal Habyarimana yavugaga yuko yishwe n'inkotanyi. Byari mu mugambi wo gufasha XFAR kwisuganya ikongera kugaruka gutera u Rwanda igafata ubutegetsi muri Congo. Inkambi zarimo abanyarwanda zese zihinduka nk'igihugu cyari mu kindi, kuko hahise hajyaho guverinoma yayoboraga izo mpunzi, hanajyaho igisirikari cyari gifite mu buryo buhamye amabwiriza yo gutera u Rwanda kikirukana ingabo za RPA inkotanyi zari zimaze gufata igihugu. Ibi byatumye rero bisa naho nta cyari cyahindutse mu bijyanye n'ubutegetsi, ahubwo cyari cyahindutse wenda kwari uko batari bakiri mu Rwanda bari ku butaka bwa Congo. Hahise hashyirwaho guverinoma yagombaga gukomeza kuyobora izo mpunzi aho muri Congo iyamenyekanye ku izina rya guverinoma y'ubuhungiro. Perezida muri iyi guverinoma y'ubuhungiro ye Dr Sindikubwabo Theodore n'undi wari amaze kuva mu Rwanda ari perezida wa leta y'abatabazi, ubu ndetse yari ari Bukavu ahitwa Kashusha, naho hari ibiro bikuru by'iyi guverinoma ndetse na eta majoro y'ingabo. Uyu perezida wa Repubulika n'ubundi inshingano ze kwari kuyobora ibikorwa byose by'impunzi muri Congo, ndetse no gushaka ubushobozi bwagombaga gukoreshwa mu bikorwa byagombaga gukoreshwa mu nkambi byari byiganjemo ibyo gutegura intambara y'igicengezi yagombaga kuza gukuraho ingabo za RPA inkotanyi. Uyu perezida Sindikubwabo yanakomeje imikoranire bya hafi na leta ya Mobutu Kinshasa ndetse n'iya Mitterrand i Paris mu Bufaransa mu buryo gutegura intambara yagombaga kumusubiza i Kigali akongera akajya ku butegetsi amaze kwirukana ingabo za RPA inkotanyi. Yakomeje guhagarara ibikorwa byose akusanya amafaranga menshi yagombaga kuva mu mpunzi zari mu bihugu bitandukanye byo hanze by'umwihariko by'Iburayi na Amerika, abyumvisha yuko igihugu cyafashwe n'abanzi b'igihugu. Uyu perezida Sindikubwabo yakomeje gukorana bya hafi n'abandi bategetsi bo muri Afrika yo hagati, aho yasabaga ubufasha bwo kumufasha kugira ngo ngire gutangiza intambara ku Rwanda. Abashakashatsi bagaragaze ko amafaranga agira ku 600 by'amadolari y'Abanyamerika yakoreshejwe n'umugore wa Sindikubwabo Madame Bampile Verediana ngo yakoresheje atsura Centrafrica ajya gusura umubano na Centrafrica ajya no gusaba inkunga igihugu cya Centrafrica. Sindikubwabo yanacindirwaga umutekano nka perezida w'igihugu usanzwe, kuko arushinzwe umutekano yari Major Mageza Desire, n'uwundi uyu Major Mageza Desire niwe wari chef wa protocole ya perezida Habyarimana. Undi wari muri guverinoma mu buhungiro yari minisitiri w'intebe Jean Kambanda, uyu wari kuri guverinoma y'abatabazi n'uwundi yagumyeho. Uyu nawe yari afite abashinzwe umutekano we mu nkambi, kuko abasirikare bandega Kambanda bari bakuriye n'uwitwa Captain Bikweno Pierre Celestin. Abandi bari muri guverinoma harimo ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga Jérôme Clément Bicamumpaka, nanone kandi Bicamumpaka niwe wayoboraga iyi ministeri no muri guverinoma y'abatabazi. Undi wari muri iyi guverinoma yari Colonel Gasaki Atanazi wari minisitiri w'ingabo, wari minisitiri w'ibikorwa remezo yabaye haba menshi inosa. Ndetse muri guverinoma yo mu buhungiro wari minisitiri w'imibereho myiza y'abaturage yari Karemanzira Karigste, wari minisitiri w'ubutabera yabaye Maitre Mbonampeka Stanislas, wari minisitiri w'itangazamakuru yagizwe Karinganire Joseph, wari minisitiri w'urubyiruko muri iyi guverinoma yo mu buhungiro yari Kayogora Frederic. Ibyo gushyiraho inzego z'ubutegetsi ntibyarangiranye no gushyiraho inzego za politiki gusa, kuko hanashyizweho ibijyanye n'inzego za gisirikare. Minisitiri w'ingabo yabaye Colonel Athanase Gasake, wari wungirijwe na Leto na Colonel Baranyeretse Aloyse wari unashinzwe urebana n'imirimo imari n'amategeko. Undi muyobozi wari munsi y'aba ngaba yari Colonel Theoneste Bagosora, wari ushinzwe ibyerekeye politiki n'ububanyi n'amahanga. Iyi mirimo Bagosora
yakomeje kuyikora kugeza igihe yafatiwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriye u Rwanda i Arusha tariki ya 9 z'ukwezi kwa gatatu 1993 ubwo yari yawunde mu gihugu cya Cameroon. Noneho mu buryo bwa gisirikare bwuzuye, umugaba mukuru w'ingabo yagizwe General Major Bizimungu Auguste, uyu kandi ni nawe wayoboraga ingabo za FAR muri Jenoside yakorewe Abatutsi yabaga. Uyu General Bizimungu Auguste yariyungijwe na General de Brigade Kabiligi Gracie we wabaga i Bukavu, akanayobora intara ya gisirikare cyangwa se division za Bukavu. Ingabo zabo zari za FAR mu buhungiro zari zigizwe n'inzego nke z'ubuyobozi bukuru zarimo G1 yoborwaga na Colonel Murasampongo Joseph, akungizwa na Lieutenant Colonel Nubaharura. G2 yoborwaga na Lieutenant Colonel Bahufite Juvenal, akungizwa na Major Hategekimana Vena. Abandi bari bungirije abangaba muri G2 barimo Major Nzabonimpa Joseph na Major Bizimana Andre. Abandi bari muri departement ya G2 bari Major Neretse Emmanuel warushinzwe iperereza muri Afrika y'Uburasirazuba, ndetse na Major Twambaze Aloyizi warushinzwe iperereza mu Bubiligi. G3 cyangwa G3 yariwe na Lieutenant Colonel Sebahiri Antoine, akungizwa na Major Faustin Ntirikina. G4 yariwe na Lieutenant Colonel Rwamanywa Auguste wari wungirijwe na Major Tereraho Cyprien. Icungamari cyangwa se comptabilité générale ryari rishinzwe Captain Nyiramajyambere Imakire woza nakora ako kazi mu ngabo z'u Rwanda mbere yo guhunga. Intara ya gisirikare cyangwa se division ya Bukavu nayo yari ifite ubuyobozi bw'ingabo bwari bukure na General de Brigade Kabiligi Gracie, akungizwa n'abandi bayobozi barimo Colonel Ntiwiragabo Aloyizi na Lieutenant Colonel Ndahimana Jean-Marie Vianney. Kandi intara ya gisirikare ya Bukavu cyangwa division ya Bukavu yari igizwe na Brigade Chateau Zikora n'indi imwe y'abareserviste, harimo n'indi yari ishinzwe kwakira abasirikare bashya. Kandi muri iyi ntara ya gisirikare ya Bukavu uyoboraga G1 yari Major Kanyamibwa Felicien, wayoboraga G2 na G3 yari Lieutenant Colonel Ruharahoza Jean Bosco. G4 yaborwaga na Major Nyampame Evariste warushinzwe ubuhuzabikorwa. Service y'ubuzima yaborwaga na Lieutenant Colonel Dr Mugiyamanyi Frodoal. Brigade yari ifite service kwakira abasirikare bashya yabaga mu nkambi ya Mpanzi yaborwaga na Major Kankwanzi Ross na Karugayi François Xavier, bakungizwa na Kapiteni Nyirabwimo Colette na Lieutenant Colonel Mukamusonera Esperance wahoze ari kontabure wa gendarmerie y'igihugu. Ubuyobozi bw'imirimo bwabagamo abasuriyetena 13 barimo abagore batatu aribo suriyetena Mukakanani na Jean d'Arc, Nyinasemana Claudine na Nyinasafari Esperance. Idivizio ya Bukavu yanagiraga serivisi ishinzwe imyitozo yakorwaga ku bantu bakinjira mu gisirikari, yakorwaga mu nkambi ya Buronge ikaberwa na Lieutenant Colonel Gasarabwe Edouard. Uretse izo serivisi z'ingenzi, divizio ya Bukavu yari nagizwe na brigade enye. Brigade ya mbere yitwaga Brigade ya 12 yari yowe na Lieutenant Colonel Gasarabwe Edouard, akungizwa na Major Sebahinzi Sylvestre. Brigade ya kabiri yitwaga Brigade ya 13 yoborwaga na Major Nzoneme François Xavier, akungizwa na Major Kalisa Victor. Brigade ya gatatu yitwaga Brigade ya 14 yoborwaga na Major Ntuyahaga Bernal, akungizwa na Major Munyarugerero Vincent. Brigade ya kane yari ishinzwe kwigisha abareserviste no kwigisha abasirikare bashya yoborwaga na Lieutenant Colonel Munyarugarama Phenias, yungirijwe na Lieutenant Colonel Ntiziryayo Alphonse. Kandi intara ya gisirikare ya Bukavu yari ifite abapadiri bayishinzwe barimo Padiri Kabarira Martin, Hategekimana Antoine, Sebahinde Anacrete, Mubirigi Stanislas na Emmanuel Munyakazi. Harimo abashinzwe uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi barimo Kabarira na Sebahinde. Intara ya gisirikare cyangwa se division ya Goma yari ifite brigade 5 Zikora n'indi imwe ishinzwe abareserviste. Idivizio yayoborwaga na Colonel Renzaho Tarcisse, akungizwa na Lieutenant Colonel Nkundiye Leonard. Aha muri divizio ya G1 yayoborwaga na Major Gakara Theophile. G2 yayoborwaga na Major Hakizimana Andre, akungizwa na Major Mugiraneza Alphonse, ndetse na Lieutenant Colonel Bizumuremyi Anastase warushinzwe ibijyanye n'ubutasi. G3 cyangwa se G3 yari yowe na Major Pilote Haguma Pierre Celestin, ndetse na G4 cyangwa se G4 yari yobowe na Majoro Ngira Pierre. Kandi divizio yari ifite abandi bayobozi batandukanye barimo Kapiteni Ntabakoze Gaspar wari umunyamabanga wihariye w'umugaba mukuru w'ingabo General Majoro Auguste Bizimungu. Kandi hari Colonel Musonera Vena wari ushinzwe ibijyanye na politiki. Hari Colonel Kanyamanza Andre wari ushinzwe ibijyanye n'ububanyi n'amahanga. Hari Majoro Niretse Emmanuel wari ushinzwe ibijyanye no kwakira abantu. Hari Lieutenant Colonel Setako Ephraim warushinzwe amategeko, ndetse na Captain Engineer Rutakamize Gregoire warushinzwe ibijyanye n'itumanaho. Aha muri intara ya gisirikare ya Goma, service y'ubuzima yari yowe na Lieutenant Colonel Balance Ritseloha. Umupadiri warushinzwe bakamana muri division ya gisirikare ya Goma yari Padre Placide Duhirimana. Ndetse kandi brigade zari ziyobowe mu buryo bukurikira:
hari brigade eshanu nabikubwiye. Hari brigade ya mbere yitwaga brigade ya 21 yari kuriwe na Leto na Colonel Kanyandekwe Emmanuel akungizwa na majoro Mudacumura Silvestre. Brigade ya kabiri yitwaga brigade ya 22 yari kuriwe na majoro Bizabarimana Roha yungirijwe na majoro Budula Auguste. Brigade ya 23 yari kuriwe na majoro Pararwerekana Joel akungizwa na majoro Nzabonimpa Joseph. Muri brigade ya 23 no habarizwagamo batayo yitwaga Bin Yankee yari shinzwe ibikorwa by'ubucengezi n'iperereza mu Rwanda hagamijwe kwica abantu cyane cyane mu mujyi wa Kigali ngo batere umutekano muke. Brigade ya 4 yitwaga brigade ya 24 yarewe na Leto na Colonel Rwarakabije Paul yungirijwe na majoro Turi ku nkiko David Emile. Brigade ya 5 yarugaga na majoro Yamuremye Gaston akungizwa na majoro Ruhigira Joseph Desire. Noneho batayo aba reserviste no kwigisha abasirikare bashya yari kuriwe na Leto na Colonel Hakizimana Stanislas akungizwa na majoro Uwimana François Xavier. Niziha bose Alone Turi ku nkiko David Emile na Kapiteni Barinda Juvenal. Kandi ntabwo ingabo zatsindwe za FARDC zakomeje kwisuganya zari mu nkambi zo muri Congo gusa kuko mu nkambi zitandukanye muri Tanzania naho zarisuganyaga. Mu nkambi ya Beneko hari batayo yari kuriwe na majoro Mutsinzi François Xavier akungizwa na Kapiteni Kazabavaho Pidance. Ndetse kandi aho muri Benako hari uwitwa Leto na Colonel Sebahiri Antoine warushinzwe imirimo y'ubuhuza hagati ya Tanzania na brigade zari Goma ni Bukavu. Ndetse kandi RDL imaze gushingwa uyu Sebahiri Antoine yafatanije imirimo ibiri guhagararira ingabo no guhagararira RDL mu nkambi z'impunzi muri Tanzania. Izi nzego rero zabi za leta mu buryo bwa politiki ndetse n'iza gisirikare tugarutseho zari zifite intego yo kongera gutera u Rwanda. Izi nzego zashyizweho mu minsi ya mbere zarakoze zagezeho n'ubufasha butandukanye zihabwa na leta ya Kinshasa yari kuriwe na Mobutu ndetse n'Ubufaransa. Amafaranga aho bayakuraga uretse ku Bufaransa banayakuraga ku bandi Banyarwanda barahungiye mu bindi bihugu bitandukanye nk'Ubufaransa, Ububiligi, Canada, Leta Zunze za Amerika ndetse bakayakura no ku nkunga bahabwaga n'umuherwe Kabwa Felicianne wari ukiri mu mishinga aho garuka mu Rwanda ariko kagaruka FPR Inkotanyi yaramaze gutsindwa urugamba. Mu nkambi kandi abaturage batandukanye ngo bakanguriye gutanga amafaranga yo gufasha ingabo zagombaga kongera gutangiza urugamba ku Rwanda. Umuntu wese agafite imyaka y'ubukuru yabaga agomba gutanga 50,000 y'amafaranga y'amazayirwa maze uyu musanzu ukandikwa mu gitabo cyitwa igitabo cy'ubugingo. Abasabaga amafaranga bizizwaga yuko nibaramuka bagarutse mu Rwanda batsinze urugamba bazajya bagororerwa bitewe n'imisanzu bagiye batanga. Muri make ibyo bashaka kuvuga nuko nyuma yo gutsinda intambara burese yari kuza bakurikije n'umusanzu yajya gatanga mu gisirikare. Igisirikare twabonye cyari cyashingiye mu nkambi z'abanyarwanda bari mu bihugu bitandukanye yewe harimo n'inzego za politiki kugira ngo bongere bisuganye bategure urugamba rwo kongera gutera u Rwanda. Ibi ariko ntago byabahiriye ingabo za kabira zahise zitera igihugu cya Congo zifashijwe n'ingabo za Uganda n'Inkotanyi maze barika Mobutu. Aba nabo barahunze abandi bajya mu mashyamba gutsinda urugamba birangirira aho ngaho. Iki cyari ikiganiro ibyahishwe wateguriwe na Bizimana Christian afatanije na Prudence Nsengumukiza. Uyu munsi twari twagarutse ku nzego za politiki n'iza gisirikare mu buhungiro turebe uko zari ziteye. Kora subscribe ku Ntsinzi TV ugikurikira ibiganiro bitandukanye bitambuka ahangaha bikubwira ku mateka y'u Rwanda yabasanzwe nafitanye isano na genocide yakorewe abatutsi naho ubutaha.